Misesheri kudukundana kandi ukabizi ko ibyo bintu bikeneye kuri icyo utarangirana ujyane muri Lakshmi ikamanze mwereke ikamanze ujye kwiga amategeko y'umuhanda kuko nayo barayigisha ubanze utsindire peri ubwo tukiraho nakamusha kukubwira nyine urabizi ko musaza wanjye nabonye imodoka ijya umutiza peme kubera mwenda gusa agiye gutwara umuntu uri bumuhereze uduceri duke wamukije cyangwa nabyo byashoboka ntabwo kwigira provisoire birahenda cyangwa kubyo wakorera peri wagiye muri action college ko bari bubukwigishe ukwezi kumwe ukabuyibonye kandi wowe wiga inshuro imwe gusa ukwezi kumwe gusa umaze gukora provisoire uba wayikuyemo nibyo n'icyumweru niba wabona yikuyemo ngo bibaye ngo ugahita wigira na perimi kandi perimi ukora rimwe uravugisha ukuri tayari nanari mu mutiza iki yagiye kwiga ko batanahenda harya iyo yitwa action college bakorera mu mujyi muri sika muri fro ya mbere Umbwiye kuba byiza njye nikoremo amafaranga yanjye nyashuri nzane ingamiya bukiri buto banza wumve nyine wihindura ikiganiro si mwakoze amahugurwa se ntimwabyize birangiye biyakanye ni umuhungu twari duturanye we wabyigaga ngo nibyo yabaga ari kurota iyo babaga bwije yarabirota kandi nawe yabyize yarota naze ka furiza ni mu bwenge bwa kumbaga ingamiya karibu kandi ni none z'ubwenge bubaga buri kuroto z'inkuno ubwenge busanzwe harutaga ubwenge bw'inyuma yiriwe mureca ego ndamukanye ngaho ta taza kamuhatse wamusuhuza n'amaboko abirira uyu muntu uri kubona asa nanje muramutse n'amaboko abiri n'uwo mupato kawunagerageze uri umuntu se wamuhaye akiyambika kagoye cyane wabwirije uko mushaka se runaka kurangirije dore muramutse n'umupatoro wa jojo ubwo ni inyota ni icyaka ariko Ivan ikunda abandi we umva ngo ubwize ukuri
abakozi bari nubaga ngo ndago twafura amadi hano ni mushaka mba mufite abana ngicumi nzajya nyavuguta abana batufite hano bega handu heza we none hari akayagana berukaga kera we ngiza amahirwe ngiza amahirwe aho se tu wanga jamba ndakundisha isosi y'ubunyobwa oya oya uzandu nakoraga hariya kuri wa mama yae papa papa wenda ndagara amagambo ndanunga ari no kubasebya bagize gutya barakena naje tujya ibiro bitatu by'inyama bagera bakazaje banduma inusu bagira gutya ngo bakabije bakanduma ikiro nacyo akambwira ngo ngigire nka nyabarongo ngakubitamo ngaritongesha tuzamaze bakazaje bafataho gakega nimba batarapfuye ndago mbizi oya umva nyanzayi ubukene bwa karande ntago ari isezerano sibyo eh ariko buri imana igiraga neza eh gira neza ariko nzayina byagira utenje nago nzi kwihanganira ubukene ngunda handu hari ibintu ubu natwe nugende nuvana uzagenda utuvuga oya nzayina ntamurwa ngiraga kundeba gucya burangiraga amagambo makenye hano nabavuga iki ryo kunda umukize mufite ikizo kiza ha papa ariko abakire bazapara barafa ubwo uburi mukize nk'iki kingana gutya ariko akagwamba muri metere ebyiri yo n'umukene bakamushya muri metere ebyiri cya binyagwa by'ibyatsi birandiye oya ntugira ikibazo nuko utabimenyereye humura wamenyereye imiyenzi umenyereye ariko urabona ko ibi ni ibiki byiza Nasha mufite naga amazi gaturuka gaheje gashushe gashusha gashusha kagenda ndashangara muzere ukara ko kuwapi eh mawe kanguru kumva umaka inyota bisanzwe eh bisanzwe ngira ngo inyota ni inzogara oya muri iminsi y'umurenge ntago ndi ku mwa ibiro by'ibyo Marco na amazi nyasanzwe wana kumusatsi wanjye bari kurambura kugira ngo nzajye murenge umeze neza ni ibintu bisanzwe nyine tu namaze asanzwe nta kibazo bo mazi gwa mu rugo rwose rusa rero bwasize kandi ubona ko ropeshe ya na wafata amazi umuntu giturushwa ubwo ngiye kubereza umuntu amazi gwa mu itorosho cyakora amazi asanzwe nta kibazo amazi kuritiki kandi kuri uko amazi kuritiki asanzwe urakoze cyane rwose reka kaje narakubwiye umwana mwiza kandi w'intangarugero ushatse kuvuga iki ariko nk'aba nibo baga bamenyereye amafaranga ndebera bamwe mu bamenyereye amafaranga ndebera irujinari cyane nta mibare zirimo akenshi Dubai dukoresha amadolari bago bakoreshaga amadolari agana aho yapfa kugamenya yangana ngo aya mafaranga ya pirate ngo ntabwo naba yapfa kugamenya n'izimba bayobewe kandi ubu binjehora aba ninje byigerekaho niba ufite amaso ntacyangane kuri kubona wa mugabo rwoza kunturi cyo caka cawe n'inyota zawe n'imyuma zawe wagira ngo uri mu butayu ninde wakunyujije ipasi mu muhoko azi amafaranga yazanye kumugurira amazi hari ikibabura bacumeze mu rugo muhoko kwawe Bwana na mafiti wariye naho bamunane ko abantu bajwaragabanya bajwarereka no wenda umuntu wamubwira utuntu twiza ariko ntuzuru kumugira ngo naze ngo namazi amazi bari kuja kugenda wahiriye baguhoza wahiye je gushaka uruburu hekenye ya none se ari ikindi buriya ndi gutekereza ndaga inzoka zizabasanga mu nzu kubereke mufite ibiti mu nzu ariko mana bakire ndagara abandi we none se reka nkubaze ikintu primaire warayirangije eh primaire warayirangije hajya ndagara amashuri gabanza eh
Ago. Apu yewe habuze gato nari ngarangije. Okay. Bya byose bize yuko ibikoko bifite ahantu bituka bikono. Ngo bivaga mu mashamba. Yes. Kandi ndabona nyine nzi mwara yigize ngishamba. Oya nta gishamba ari ryo ribyara ibikoko. Eh. Oya. Eh. Tukone kuno byirema bikabona kuse. Eh. Ntugire ikibazo. None se ko ubundi nyine ibiti bimeraga ruko umuntu yabisukiriye amazi hano bigendaga gute? Hano turasukira. Ni igikombe kimushyira mu. Umuntu kuzaja mbyuka ngasukira amazi. Ntaga ari ngombwa. Nda mwana mufite nzaja nzukira bino biti. Nyanza yino rero ndashaka tuganire neza noneho ngira ibyo nkubwira. Mhm. Bagezanga ntabwire ikibazo akazi uragafite. Cyane. Niho zakikuraho. Mana nda oya. Ndagahunda mfite kuva ku kazi. Ubu naje nje. Mba ntagahunda yo kukavaho rero anje ntagahunda yo kugukuraho mfite. Mana ishimwe. Sibyo? Ariko rero. Hari icyo nshaka kutwumvikanaho. Ndonga banyiriza umushahara pe. Umura. Gari ya wambwiye narangije no kugabarira. Ni witwara neza ngo nzana kongeza. Ndewo cyakoda ndakubeshye. Ndanagahonda kubagavura. Ndabindi ngo ndahango ngureho 500 ngo nyashira handu ya. Ubu nyine ni ngese yo kugavura yamvuyemo. Okay. Ndabizi mu nshuti na Scott. Cyane cyane. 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 Kandi sinshaka kugwa ubucuti bwanyu wagarara. Ndiwumva. Yego. Ukomeze pe ariko namwe mu babantu bakuru sibyo umenye uburyo bwanyu bwo gukundana umenye ko mu gukundana kwanyu harimo imbogamizi runaka umenye uburyo muzirinda mbona abanzi benje pe yes mabandi badashaka yuko yambera umugabo kandi urabona imyaka iri kunziga ndashaje ubu tuvugana nzuzu imyaka nga 35 mu minzi iri imbere ntugire ikibazo kingenzi no kuhumeka yego rero we na Scott mugomba gufata gahunda ntabwo nshaka akazaza agatuma udakora akazi kimwe nuko nawe agomba kukita kwita ku kazi kinizere ko yakwiye kubonye akazi twaraganiriye yes kuri ibyo rero nushaka kumbwire ngenzanya gwa amafaranga rwose mugende mwicara hano muganire mupanga ibyo mupanga musezeraneho ukaruke mana yanje we uziko ndarinzi uko ari abantu bagiraga umutima mwiza uzukunda uriya mugabo papa Natasha yari agiye kuzanyica ndago njaka yikuzaje uvugana na Sikoti na nareba Sikoti ndago njaka yikumureba yari yarambujije amahoro none nje buranyemereye koko nta kibazo rwose nuko imana amwejeje ukora muri discipline sibyo nta kajagari kajemo uko ukunda bimbwiye nuko pe nimbo wenda yihuta atari ngo mukuru mujya kwicara ahantu ukareba igihe impuza amasaha yawe nano uzabuya uyaza ute aya masaha naya kuva saa 9 kugera saa 11 nta kazi kenshi mafite nzaja nzabura ubusha pe akaza yaza nahangana urana umwana wo mu rugo nta kibazo yaza hano mukicara no mukaganira ikingenzi ni kimwe nuko bataza kuba ati icyayi kirehe urabona ngo nibagiye kugiteka ngo yandagiye mico nyigiraga urabyemeye Sikoti yananzura nano tukicara no muri izinebe ikingenzi nuko mutica akazi kanyu Sikoti we turashobijwe pe bura rero nyanza yino karame okay wenda uyangane kongiye kugira ibyo bintu impamvu ngiye ndikukora ibi ngibintu ngire ngo hari kindi umva ngubwe sana eh fata amafaranga uje kuri gute kumugura amazi nabwo kari pirate ariko nzi kuruha nzi no kuvunika ne numushitsega amashitse ano na hamenye ni nkiwe yanakwikatira no mubikona kareho ni bagana ndi muca gatana ari ni sari ari wasango oya tana ka muramenye uvura guru ruburu rushire mu mufuko gwirirwa naza kuza mubwire ko namuvuze ngo aze kuri uko namugisha ari kibazo ndamubwira samuri imana se kanawe na uri umuntu umupaturo kubura amazi na haru kubura inzu kubura amazi na haru kubura umugore kubura amazi na haru kubura sinana nubwo ari kubura ijuru kuzi amazi amazi umuntu yaranaseze urabigabuye urabeho naho merekeje kibazo hano uzemo ni gikombe cyo kunywa na zaba masamba koze eh umvase ara mvuta gurusenga abanyamose eh zaba ngo mvuta urusenda uzuko numva inyota ye wagira ngo ni ya cyaje asubwo mubwiraga nabi musanzwe muzaranye bigiye kure sino kuvuka nabi kandi njye ndangiza n'umushyitsi w'amabwira ngo umwakire neza
Regano iteka ryose runumu patoro. Kuri kurajyana gacana. Mano yarabarambiye. Oya. Sohari bigi. Kuri kujyana amazi buzu amazi. Ibyo rukogerere impuhoze byare byora cha urugupfa gufatafa tutazi ikuntu gahunda zihagaze. Hano ko nayo ndi umushitsi. Eh shikare. Zabi. Nana segura nuwe. Rumva. Abizi se nkuzi pe. Ntakunzi. Ntako nkuzi. Sinangombwa kunyibwira ngo navutse sahi niyi ngibyo. Oya, ibyo simbishaka. Nuko impamvu ndi kwikora nuko ira story yanyu uko biri kugenda ku ngugu. Nanjye byambayeho. Yo. Nawe wabaye umukozi wo mu rugo? Oya. Ahubwo nakundanye n'umukozi wo mu rugo. Ego sha kunda abakozi bo mu rugo baba badashaka kudufata ngabandi kandi natwe twaravuke amezi kenda ngabandi ugasanga umuntu ari kugusuzugura ngo ndago wakundana ngo n'umwana w'umubakire uzabandi banjinege uko ndubangana ariko kugamahirwe sikota arakabyara arakuza kuruza yangunze gucya ngundi ukondi nyumva neza ari cyambwe ngo kugira mu myaka 33 ego ko nashaje niyo mpamvu uzana amakano ko kurundogora gutse kuntu ariko ntacyo ariko ndagongundaga kuvuga urumva urabona umuhungu wanjye yanike uramuzi yajyaga zari hari wakoraga senda muzira uramuzi ariko ndumva wende uzamubona naramu hari ukundi nashaka mbumviriza kumva ngumva ramu mama uramugore wawe kumva namabuja ngumva bari kuvuga ngumva bashizemo Yannick uriya rero mama wa Yannick yari umukozi wo mu rugo urukumva byaranye n'umukozi wo mu rugo mbereze nguru rero oya ntago ari ngombwa aka kanya nyine ubuse ni nyikubwira akanya ejo tuzavuga iki reka nta kibazo nzayikubwira ntugire ikibazo nakugira nkubwire yuko ibyo muri kunyuramo nanjye nabinyusemo nzububabare bwabyo yego sha uko abantu badushinyagurira kuri byo rero ntago nabona abantu bose bagutereranye si yose yagutereranye ngo nanye mbure kugira ikintu nkora urabo bari bazi ngo barambinye ndabavumye muzira ngo mwambujije akazi nigiriye amahigwe mbonye umuntu mwiza ndabona nti kwabaho abapapa bose oya nigira ikibazo so ngo nuro nkereke mu gikoni nkerekana aho uzajya kwa kandi natekereje ko mbona muri hejuru ibintu by'ibyumba biri hejuru umujyamaga gute nyine tugira ama escalier azamuka mu kirere ndago nahubuka no wasi ngupi oya nose nge urabona hari bikomere mfite kubona naba narahubutseho ko shaba kire bararutanwaga nane ngo ba mama natasha ngo naba kire bahe ibyo tubiye ngo ndamwe ku cyumba cyawe ngiye kuzaza njya saa sita nimugoro wa gatatu ku munsi shango umuntu uri mu cyiciro cyambe cy'ubudehe Mama nase warumeze gute? Aho ni bisanzwe. Yari kiyo ngubonye harakiyongera singiye kukubeshya. Nuko zagenza ndoya ndakanya kenshi nze gusora. Urakoze mbaye gushimiye kwanza. Nayo muraho namwe mu rugo ariko. Eh turaho mu rugo tumeze neza. Ari kugira urukundo singiye kukubeshya. None se urumva mbuze rwose ngo nguhe iki giye gute ubundi ukunda iki ari mu binyobwa uya iyo mvuze ngo ijambo gukunda ari mu binyobwa ari mu biribwa no mu buzima busanzwe n'umwenda wambara buri kintu ijambo gukunda rikubiyemo byinshi ngaho nyuriramo ibintu bijyanye no kunywa n'ubundi mu bintu bidasembuye ibyo by'abakobwa ariko ariko nkakunda cyane amata amata ari meza cyane mu biribwa rero nkunda amafiriti urabizi abakobwa bintu nk'izi n'amafiriti abana bose bakunda agafiriti ariko nanjye nkiri muto nikundiraga agafiriti sigiye kukubeshya ariko n'ubu aha ni njye nako agafiriti kararyoha nuko nyine kawe muba mwisaziye amavuta aba atari meza n'ubundi biba bitewe n'ububi wacu none se ukunda agafiriti ukunda amata ibyo ni byiza cyane
urukundo rero tuganishe mu rwubaka ariko nabyita muhungu wanjye se we uramukunda mama ubu ni ibintu birugumbaza ndamukunda cyane pe uramukunda cyane ni subona asha karamu bereza amazi yaramunze ku meza nzone na ya telefone nyine se waguze urwagwa tukarusanya urwagwa sama sana kunywa amazi kuko kubona izuba rimo rirarenga ni njyewe uyashaka ntago ari bubu uyashaka mama yenda ku mwana mwiza ariko kizagukura ku rwagwa sinkize yangara nguyemo akagenzira akanyenzi kandi so kandi ntago nkwa amazi yaguyemo ibisimbo kwajya umenya ubwenge we azari nk'umuntu ukumvise uvuga ngo yaguyemo akanyenzi uzi usandi uzi kandi telefone se kira nawe nkwa ngaho ujye ufungura izo hano ntago njya nshyira amazi mu nda yanjye bitera igifu kunywa amazi bitera igifu ubwo bayeho bite ubwo mu kumumeka epfo iyo biba bimeze bite ni ibisanzwe nkuko urabaye umwana mwiza ntacyo umugore atakora kubona umwana mwiza nsigaye nkubwira ngo ka shati karame nimperezo kinjiro kamperezo mwana wa uri njye wese maze ubu ndashaka kuzamuka nimero kawa musheri wawe nzagira akantu umwisabira akakise wansabye ibyo ukeneye nawe gusabiriza cyane ako mama waka kandi ugiye gusaba umugore wanjye koko siko ndasabiriza ese ushaka kumusaba iki niba ari akantu nshaka ko azaguhinduraho ni ngombwa ngo nkakubwire ndasabiriza we ese ubundi wowe kwanyemere n'udushenete ese ni nasubire ngo ntuzane ntabwo nta nibwo ari ibintu nshaka kumusaba birenze utuntu nshaka kumusaba azaguhinduraho natwo kudukiza natwo nzatumubwira watumbwize ko ntabwo se mbwira bimeze bite bigeze hehe amafaranga niwe yabonye ko biri ahantu bigeze kandi hatari kure haracyaburamo akantu kamwe gusa n'uriya ari umurinda rukeneye muri iyo nzu ndacyabura kugurisha ishyamba ryanjye riri hariya hepfo urabizi neza ko nazanye umukiriya ariko ntabwo byarangiye bitunganye neza bigamije iki ubona we umwifuzaho gute umwifuzaho gute nka Dave muri make Dave se Dave uko ari ndabishimira Imana kuko ni umusore witonda uzi gukora uzi icyo ashaka nyine mu buzima ukunda Imana rero uko ari ndabishima ni ukuri urakoze cyane ubwo rero impamvu mba nkubajije gutyo mba numva nanjye umutima wanjye utuje wishimye nkavuga nti Uwiteka wenyine akora imirimo ye hanyuma rero nyine hazagire n'ikindi nabonamo hagati yawe na Devu agasusurutsa mubyeyi mama karame njye rwose nta kibazo mfite ahubwo ibyo bintu njye numva akabiganirije Devu kuko niwe wafata umwanzuro njye icyo yansaba cyose niteguye kugikora ntabwo mvunye oya ntabwo nakuvuna se ntabwo umubyeyi wanjye ntabwo mvunye rero ubwo rero impamvu byose mba ndabikubajije n'ubwo ngo nabaza umuhungu wanjye nawe mba ngomba kuganira nawe birumvikana kuko ubundi baravuga ngo kirazira kumva uruhande rumwe nk'umuntu mukuru bagira ngo numve n'urundi ruhande mama birumvikana rwose ubundi muri kuri tw'abakobwa mu buzima tugira abasore batatu oya ntunyumve nabi njye mfite Devu wenyine ariko akenshi haba hari abasore batatu haba hari umusore wa musore ukunda kugusohokana hakaza umusore ugira ibyo akumenyera undi hakaza n'umusore ushaka kumubana uzi icyo ashaka mu buzima bwe
ushaka ko mukomeza nyirugendo muzabana ubuzima bwawe bwose. Yego. Umusore uzakwita aho gukunda gukundira umuryango akubaha kandi akanakubahisha mu nshuti ze mu muryango ahantu hose. Kandi ndabizi ko ibyo byose bikwiye muri Deva. Rero ibindi ni ukuri ntaba nkubeshye pe, ahubwo wazagane na Deva niwe waguha ibisubizo by'ibibazo ufite nawe njyewe rwose ntaba nkubeshye. Rero nimara kubisoza nibwo nzamenya umurongo ngiye kubahiriza neza we na papa. Kasha mwana wanjye, icyo nkeneye ni uko utisubira. Ntabwo nakisubira, ikintu uri kuvuga rega ndi kucyumva. Nuko naguhaye amafaranga yanjye, erega mama icyambere si amafaranga. Icyambere ni ubukwe bwanjye ko bugomba kugenda neza. Ntabwo ariko mvuze, ariko ni uko yari n'ayanjye. Si byo se? Ni uko uri umwana wanjye nyine navuze nti reka nyaguhe. Umwana wanjye icyo akeneye akigereho. Cyane cyane ko twaretse umukazana kasha we. Ariko ntagafata ko ufite umunyenga tunga muri telefone yanjye. Ako jya ureba ko nanjye mba narageze ku iterambere. Njye mureba di, njye mbirirya kuri foromine. Mubwire nti do, dore umukazana. Nzaga kuzanira ubutaha. Ntayo ugira se muri telefone yawe. Ntabwo ndakwifotoza. Uyu ndavuga iyo. Wese wenda ikeneye simba nguhora nkubona buri munsi. Ni seri ushaka ifoto tutari kumwe njye nawe. Wenda kuzi kandi niyo ngushatse ndakubona ariko. Nizi ushaka ifoto y'uwenyine kugira ngo. Njye mureba di. Cyenda nendye. Wase famiye ukuntu asagaya nyiryo. Nyiryo gute? Yabaye umukiri. Ariko nanjye nshaka kumwere kuri ya mwana w'umukobwa kwa se gitonore. Ibyo bintu se ajya bikora bi? Ajya bikora hano muri karitsiye? Uri yiranze kuyigurisha nuko yabaye wowe. Havuga nti umwana wanjye icyo aririye ngomba kukimuha. Ako se nicuza da. Nzemera bangira uko bashaka kose nzaba. Kuki twemera ko badusuzugura? Wabiciye hose. Nabicaho gute basigaye bandusha ubushobozi. Inte. Ku busasiga acinya y'imporo. Kwirirwa yiruka nk'inyuma ya rije bija. Dore ngo intera yabaye umuhungu wabo. Nta wundi bavuga n'umuhungu wabo. Kusuguzuguza umuryango. Ubwo basigaye agenda ari ku muhogo bakamugura nawe akagutumira. Hano wageze ko wagira ngo mwamize pasi nako ntago wowe urimo. Ipasi ubona abandi hano icyapa cy'inyishyu pasi itwara yimwe. None se ko uretse ko nta kurenganyira uwaso. Se we yakwicira ngo adashyize umuheha mu kanwa. Ujye umuva mu kanwa. Sega nanjye buriya mfite agahinda mama no kuba nakicitse gutya. Yakwanze. Umugore arimo arakubana. Ahubwo nta gihombo ufite ngo nsimbukire ku muhanda. Nyiritire ebyiri zonyine zirangezayo. Ako niko agahinda ufite? Ni muhogo uri gukubana. Kasha! Wende jya rutse amafaranga ngahe? Ese ko mbitsa amafaranga ngo kwe mbitsa amafaranga ko nkwe. Ko njye cyo gufata amafaranga nta kugerekaho. Ufite miliyoni bicariye. Wewe ko wabuko mu mfuko kajye bane byo nkwera. Umva ko iki kinyo cyose zagiza kwa nyoko. He? Hirwa nyongana na so, ukasigara na so turyana nguhereza agenze sigara ku ngumi bante mbagura. Ese mwe ninde uzabasajisha mwebwe. Singiye uzaza kuhorera mwe abakecuru n'abasaza mwebwe mucira ahantu hose. Singiye uzaza kwasa. Menya yuko kwavura ukuze. Batakirurya ahubwo rwo nk'abana barwo. Naho kugira ngo unkure ku isuka cyangwa unkuzeho agasuzuguzo, ahubwo yazo unkureho n'utwo nari mfite. Miliyoni ndayigupfunye kiyo ikenyereyeho, ubundi aracyari ifite. Banza yazanye nyakubikije uko mutarabo. Ntuzi ko babituje na leta ko nta muntu wemerewe kurana amafaranga ari hejuru ya miliyoni. Bitaba ibyo telefone byawe. Asara abakiriya b'ibanza. Abakiriya b'ibanza se abaye umukomisiyoneri kuva ryari? Sorite mwaramutse. Mwaramutse neza. Gitondo cyiza. Gitondo cyiza nawe. Nanjye meze neza. Ndabona usa neza. Ya. Kano kanya isi umenyera. Yes, njye hano ngeze kenshi nkunda kubita nisanzura. Nkanisanisha nawe kugira ngo nanjye mbashe gusa n'isura nasanze. Ko rero ndabona bimere. Ya. Mwaramutse tese. Mwaramutse neza. Kumbyukeze. Hafi sekandi. Nubwo katari nziza. Zijambo kumbyukiye ariko akunda ibingana naho barisanisha naho kubona umuntu ukubyukiye abaje kugutera umwaka. Ubwanjye kuvuga ko uzindutse nk'umwaka, sorry. Oya njye kuzindutse nk'umwaka. Nyarwanda niko kimeze. Ok, nta kibazo. So, rero gahunda inzingo ihanini. Kenshi njyewe ahantu ngeze, si nk'impamvu ndakumva ko iterambere ryo rya mbere. Ok. Muri iki gitondo rero,
nagize igitekerezo gitunguranye cyangwa se cyihutirwa kijyanye n'umushinga. Igitekerezo cyawe, si ibitekerezo ubundi biharuta bigira mu gifunga. Twese hano tugira ibitekerezo ariko nta jenga tubibwiye bagenzi bacu, nyine tuma nabyigumanira. Ok, reka mvuge ko icyanya kidasanzwe. Ngiye nkimara kujya muri iyi kampani narayitegereje, ndavuga ariko nta kindi kintu cyahinduka cyangwa se twakora. Muri aka kanya rero nicyo ndateje ndavuga ngo iyi kampani ari uburyo mushobora kuba mwakongeramo ikindi kintu. Ikindi kintu? No. Yeah. Ok. Mateze amatwi. Natekereje ngo nta buryo wenda mwafungura nk'iyindi kampani cyangwa se icyo nakita nk'indi shami. Amashami turayafite menshi cyane. Ok. Sinzi nayo dufite yatunaniye kuyajara ubwo tujya sinzi nayo yarahombye ni. Ok, sekirete nicaye ndatekereza ndavuga ngo nta kuntu muri iyi kampani mwafungura nk'ishami rya Action College. Action College ishami ni ishuri. Ishuri, reka tugire nyine navuze ko wenda nabise ishami ku mpamvu yuko wenda ryaba ribogamiye kuri iyi kampani. Ok, nifuje ko mwafungura Action College. Nicaye ndareba ndavuga ngo ok, ibintu biri gukundwa muri iyi minsi cyangwa se ibintu abantu bahanze amaso, abantu benshi bishimiye kuba bakica batunze nk'amaperime, barize amategeko y'umuhanda, barize indimi. Ndavuga ngo wenda nko muri iyi kampani mwamutse mwicaye mugatekereza ku kintu kijyanye no kuba hafungurwamo nka Action College, bishobora kuba byarusha kuba byiza. Ndicara nkora umushinga, ndavuga ngo rero ushobora kuza nk'abaganiriza ko mushobora kuba mwabongera kuri kampani. Si icyo cyonyine, nicaye ndatekereza mvuzamo n'ikindi ngo iyo Action College ishobora kuba yafungurwa hakazamo na Action Salon. Hagafungwamo na salon de coiffure, cyane cyane ko ku bakobwa benshi bakunze gukoresha imisatsi. Yego. Ndabwo ni iki twareba kugira ngo iyi kampani irusheho kuzamuka cyangwa se gutera imbere, turamutse dufunguye utwo dushami tubibogamiyeho, bishobora kuba byatuma iterambere rya kampani ryaguka. Ntabwo bizoroha, hashobora kuba hazaba intambara idasanzwe. Ni intambara ya kangayisi. Iki? Oya, ibyo byonyine reka njye narahagutse. Nabonye ukuntu yinjiye hano muri ofisi nkabona. Buri gihe aje mu kazi se? Icyo noneho wifata, wowe ugenda ubishyira mu rugo. Ku muntu yamenye ko yamusenyeye kampani. Wangije ibintu byose. Urabyumva nawe hazashya urwo rugo tuzarara tubwimutsemo kugira ngo bo ubwabo birwanire. Urangiza kubira intambara. Kuko rwose ntabwo nabyafodinga. Ariko gusa na mama sinzi ko azemera ko iyo nike. Ese ubwo bundi muzehe bari wabonana? I don't think so. Kuko urumva yavuze tubigire ibanga, duceceke dutunze. So rero wenda hari time yashyizeho uzahumbira. Cyangwa wenda azabiyerekaho. Ok, nibyo gusa ariko. Ahubwo mfite amatsiko y'ukuntu nyine mama na papa wenda mu yindi myaka izaza Imana nimbona kubatiza ubuzima, si byo? Ntabwo bazaba bameze. Njya mbona abandi bantu bari mu kigero cyabo, uburyo baba batuje. Bafite amafaranga, yego, ariko nyine abacu barakabije. Ariko amusabe ko mbitekereje, nanjye kuvuga Imana izaturinda ku njye nawe, nituravuga izaturinda ku musaza kuriya. Gusa ariko kubera ko ari ababyeyi bawe ntabwo nabivuga. Kiriya ntabwo byoroshye. Wait, ibyo bintu wabitekereje, wabisomye ahantu? Tuko
Fredi mwako nabikubwira ga ngewe kuva mbere ari umuhanga. Gusa sinzi nimba umushinga wanjye wumva. Yala. Kushora kwa bavuma ikintu gikomeye. Sha. Hey. Fitwa. Ntwigeze dutekereza ikintu cy'ishuri muri kampani. Tukakora ni nka I guess ni wenda muri previous kuno bivuze nka tugakora nka college iri nyine ifasha abantu kubona permé provisoire no kwiga indimi ya cyane cyane ko urabona ko mu bintu bya visite Rwanda dukunda kujya abanyamahanga benshi baza hano mu Rwanda kandi abantu bazi indimi ni bake ariko turamutse dufunga iryo shuri bishoboka byafasha abantu benshi mu byo kugira ngo bashe kwisobanukirwa no gukoresha indimi cyane cyane none ibyo bintu by'amateka y'umuhanda byo rwose urugiriko rw'ubu nicyo kintu ruharaye iryo shuri ryo turamutse turifunga rya dufasha umwana uradukiranye ibyo byo mu mutwe wawe cyane rwose imitwe irenze ingahe nzi muri kampani nta muri dutekereza ikintu kwanjye kije n'iterambere nyange kunda kumva mu cyane iki kintu cyatuzahura bitewe n'ibihumbi dufite Ubangire deri. Ine sore kugufataho nyine ntabwo byemewe ariko nanagufataho nta kibazo. Nisidi ubangire. Umushinga ni mwiza, ni mwiza. Shose. Ariko. Ni mwiza koko? Yego. Noneho ndashaka ko tuza kubwira bose ariko kuva kugira ngo twafatanyije kubutekereza. Oya se kandi. Kubera iki? Umushinga ni kuri mu mutwe singe nawe twahutiranira. Okay. Oh, nubundi ni wawutekereje nta kibazo. Ako nyine kintu gihari ubwo ngubwo rekeje nza tumize inama se byo bose jo za bahari uwo mushingo zo uvugira aho nga ako byibuza mva mubwiye mwene sinatwe sinavuga ngo umushinganze ko mwinjiramo ariko byibuza nanye ushaka gutekereza nka location nziza iyo ahantu ibyo ni bya salo bishaka kujya aha ku kantu ubwo none ugatekereza wenda n'ibintu nyine none uzadukeneye items dukeneye kugira ngo ibintu bikorwe se byo igitekerezo ni cyenda cyubashye ako byuza wiyimpeza ngo nshyire kure ariko wenda banashyira mu nyengero se byo hoye urabyumva nawe numbyarira umusaruro nta bisa kugira he inyungu kandi cyane cyane ko ni inyungu ya company twese araba nongiye kuba umukozi wawe hoya ntabwo umukozi wanjye ni umukozi wa boss ngo uraki igitekerezo uzakivuge nangiye gushaka location nziza ashaka items uzakenera Ubona ni umushinga nawe gutekereza Nanjye umutwe mfite si ishuri ndatekereza nuko gusa kubera ibi stress byinshi dufite hano ibintu byaratujabutse ariko kuko wenda ufite ahubwo ndibaza nk'ubwo usoza amashuri kuko azakagarukira mu wa gatanu hano bari gukora iki urabyumva wenda bari gusa nari kuziyamamariza umwanya ukomeye cyane muri leta bari kuzakora imashini ihereza abantu umwuka bahumeka aho ariko wenda ningira amajwi nzakomeza n'amashuri nyuma y'ibi ngibi kuko icyaburaga n'amafaranga akazi karabonetse urabura ushurabuzwa niki ushaka kugiye kudukira nibyo no bibwira boss aho urakabye okay secret ubwo nimba boss azakoresha ko nzaze ku present ejo wenda nambe ko nawe yawushima gusa ariko imana izabimfashimo kugira ngo turi kumwe oya nta kibazo okay sa murakoze sigira umunsi kuko bahora bashundana bagira gute kandi abandi mu kigero cyabo mbona batuje baganira bishimye bari mu zabukuru nyine ubona ko ibintu byo by'amahane n'ibiki babitaye mu myaka yashize ntibagiye hanze se ubu ntibagiye kuryoshya nk'umuryango nyine na famiye cyangwa baba bagiye muri business uko mbyumva se Yesu baba bagiye Dubai ku mucanga bagiye baba bagiye mu kazi kandi iyo bageze ahangaha nibyo n'ubundi ugasanga akazi baba bari kurwanira cyangwa birukankamo n'ubundi ntabwo kubateranya gusa so natwe rero ugasanga biratubangamira kwa fetiye ku njya mbona mu bakunda amafaranga njya mbona hari igihe hari abantu bajya gukora amadivorce kugira ngo babe abakire nabo tuvuga abakire ku giti cyabo njya mbona nawe ashobora kubikora nubwo bashaje ko ntabwo bayoboye yatekereza buriya yabikora mama agakora divorce kuri ya myaka kugira ngo abone amafaranga ya papa flex mu bandi bagore bagenzi be afite ibyo bifite amafaranga yanjye nimba ari n'ubundi abivuga bakibana subizi ko mama afite agaga kumwe n'abandi bamwe ujitize aho yumva bayoboye nyine kandi nta n'umwe amwajya agomba uri buriya niwe president cyakora shu reka mbese ntituzapfa amafaranga no mama
Wenda tuzapfe kutizerana tuzapfe nyine ibindi bintu wenda bijyanye n'amaranga mutima ariko ubundi kuki twagira icyo dupfa ariko nubyo nta n'impamvu urumva bikwiye reka tugerageze twubake urukundo rwacu ku buryo ruzaba icyitegererezo mu bandi bantu kuki atari twe twahindura amateka y'imiryango kuki atari twe abuzukuru bazareberaho izindi generasiyo zazarebera zikavuga ngo abantu bakundanye bakiri bato barakurana barenze banasazana mateka sibyo tukarenza za 70 tukiri kumwe turi peaceful uko arifata mba numva nshaka kuzareba njye nawe twese dufite imisatsi y'umweru turi ku mucanga ahubwo ngiye mba numva naba forever young kubera ko kugirira imisatsi y'umweru n'ibikija uba wavuye kuri top ariko aba kabaye uzavuye kuri top ku bandi ariko kuri njyewe uzabe the cutest girl birumvikana ariko imyaka iragatsinda hari n'igihe hari n'abagera muri kino kigero bakibagirwa ibaze nibagiye ukuntu twakundana nyine ibaze bibaye ubwo wibagirwa ibintu muri current ibyo kera kwa byibuka wagira ngo ufate ikiri batoya ntabwo ibagirwa ko twakundanye ntabwo bibuka byaba ari bibaza nifuza kuzabibona ngiye gusubira mu kazi ntabwo byishimiye nizo ngenda byishimiye stay here for iminota mike ndabishaka wibuke ko mfite ibintu byinshi byo gukora so tutaguma muri ibi ngibi ibibazo bikiyongera reka tugume iminota 30 ndaza gufasha isaha jeri uri kunshuka ndumva nagenda no stay here okay ahubwo se mbwira urumeze ute duhuye hanze wirakaje nturi kunsuhuza nakwakiriye uranga what's wrong ukumbaza icyo nabaye ntabwo kiza ntabwo nkizi ubushize ntabwo uzi icyo twapfuye nyibutsa usigaye wibagirwa n'ibiganiro tugirana ntabwo aricyo nshatse kuvuga please urabizi ko tugomba gufashanya niba ntibuka ikintu ubereho kunyibutsa niba utibuka mbere yo gukwibutsa that's love okay ariko kuko wiyemeje kundutisha akazi tuzajya dupfa akazi every day buri mwanya ko tuvuganye nta kazi tujya gupfa ya none se ko mbona waramburiye umwanya ibintu byose ari akazi wabahute nkabaho nte ndamutse mbanye nawe nta kazi twirirwa muri romance moments gusa no ushatse kuvuga iki ntabwo ari icyo ndi kuvuga uri kuvuga iki wakora akazi ariko nanjye ukaba mu mwanya ariko ndakubwira ngo dusohoke dutembere shere mfite akazi tuganire shere mfite akazi always akazi ndarambiwe urarambiwe ese ujye umenye yuko njye nawe isa n'isaha twatandukanye igishinje kimenye wait mbanze nkubwira every day uba uri kuntonganya ngo akazi buri kintu cyose cyabaye ngo akazi singukunda nkurutisha akazi of course yes nkunda akazi niko kambeshejeho ndamutse mbanye nawe niko kaba katubeshejeho icyo ugomba kukimenya akazi ndagakunda ariko ibyo bimenye kandi cyane mu magambo make abaye amahitamo wahitamo akazi hagati y'akazi nanjye
ndakazi. Juu ntaje guca ku ruhande, ngiye nkunda akazi. Akazi kaza mbere y'ikindi kintu cyose. Ukose bite byawe ndaho uramize neza witwa neza nzayino wiki nyiranzayino wow ugambere numvishe ibyo zina ego ariko ngubwize ukuri nanje uko ndeba gucya ndunzuza gurenda ngo naje kubakorera akazi natembere ibihugu byinshi cyane. Ufite passports? Ibyo ndabigiraga. Na bya bindi bavugaga ngo ngamajepo amajaruguru yose nagagezemo. Amaze ko ndamundu nari numva twitiranwa. Izina ryanjye ahandi hose ndahandi warisanga. Usibye iwanje. Sinumva ari ibitangaza se. So anyway, Inebe. Oya. Okay, mbabarire kuba nari mvuze mu rundi rurimi tumbaneza. Tubireke. Nishimiye ko uje hano mu rugo. Murashubijwe. Murashubijwe, murashubijwe reka ngo bwize ukuri. Bujye Imana ikunda. Murasengaga. Yego. Reka ndago ngo ubeshe buri Imana arebye amasengesho. Musengaga iravuga ati reka ibazanire umuntu ufite uburambe mu kazi, uzi gukora neza. Umva, reka ndeke kwitaka utavuga ngo ndi kubivuga neza uzagenda undeba. Uzi ukunda nje gukora? Ahandose ngozi. Iyo mbavuye basigara bari kurira. Ndumva ari byiza n'ubundi natwe ashakaga umuntu ukora kandi ukora neza. Gusa nyine hano nta mwana mutoya tugira twese turi bakuru. Nanjye na yaba mu byumba na kavuye kenshi kabamo. Nta mwana muto mugi. Nta mwana muto. Ubu mbese ni njye ugiye kuba umwana muto. Oya. Ndio ntabwo ari byo nshatse kuvuga. Njyewe mu cyumba cyanjye na harimo tapi, ikintu uzabikora ni ukuyikuraho ukahanagura. Nga gukora nyine amasuku. Yego. No kumesa imyenda yacu ntabwo iba yanduye cyane. None se kuko tuba twibereye mu kazi nyine na kutwanduza imyenda. Buriya rero baravugaga ngo bintu byose umuntu yabivuga ariko icambe. Kijanye no kujya ukundaga kujya iki? Kugira nyine nzaje menye ikintu ukunda kujya ngiteke. Okay. Wishime. Nduzangireho ikibazo. Bujye umuntu yahaze. Atekerezaga neza ndi bazakubeshe. Njye buriya mfite inzara ndana ubwo umwuka guvaga mu kanwa ndanubwo nabasha kuvuga mfite inzara ndana ubwo ndekerezaga neza. Njye ntabwo nkunda nyine ntabwo nkunda ibijumba. Ayo data we. Nta kazi ntiwakunda icyo kimenye. I know that. Shuri ko nabona kugira ngo reka akazi. None kuvuga iki? Hari umunsi n'umwe uvugana nawe hari ikintu kimwe ngirana nawe. Muza nimi by'akazi mu nkundisha akazi ya n'ukuri kubikora jumenya ko nkunda akazi kandi nabyo binyubahire kandi byo tubishyira akadomo twongere kugaruka. Thank you. Basi uri kuvuga ko kwa gatanu ari amive yanjye damn Ju. Nimuto yifa tukambira ngo ibya anniversaire. Ibyo ni ibintu ngiye ubwanye magomba gutungura. Ntakiri njye kunyuza. I don't remember the date he was born. Okay. Jibi ana ntunguye kuba itangiye kunyibirikiriza about your baby. Ni ibintu nzirikana itari cyavukiye. So, keep it ibyo birandeba ntakiri ibyo. Ushaka mfite umukunzi w'igitangaza. Se kuko nta jo kugira bintu byose baba babyegereje umutima haba habaye iki se kuba nakwibutsa igihe navukiye igihe mfite anniversaire n'igitangaza ibyo bireke n'ibyanjye niko nkeneye yuko kuri anive yanjye uzayimfetera of course kanshakira n'Imana siko bimeze Imana yego again impano yeah yizama yose ni wa mabombo ikizashaka cyose fa kuba kivuye ku mutima wawe yeah okay it's okay
Yeah, cyane. Okay. Harahantu nakubabaje. No, no, harahantu. Cyo. Ndaguma mbitekereze. Igihe wavukiye ndakizirikana. Tegereza nzabikora nta kibazo. Baby. Promise. Yeah, I promise. Kamuzanye ikintu cyo kunywa. Ntabwo nakwakira. Nizere kutazabyibagirwa. Wanze ko nkwakira, ntabwo nzabyibagirwa. Uyu munsi uramushyira. Cyangwa uzana igihe. Urabizi icyo nkunda. Ok. Good for me. Ntabwo ukomeye kwitonda. Keep it down. Uzibeshye. Uzibeshye wibagirwa n'ibe yanjye. Okay. Tuzashwana. Good for me. Ngorera hano Imani guha umugisha Imani guha umugisha we nanjye mvuye mu cyara rero ndi guhunga ibinyago byari bigiye kuzambitana oya ndagumujyaga n'ibijumba oya nago oya nje nago mbikunda nyine ariko ababyeyi n'abamenya igihe babumva babikumbuye bakabwiye biteye ngari mwe cakora ngo mu kwezi nago babikunda cyane nta kibazo nanjye nzajya mpa kumva ukundo kimeze rero nizere ko uzatubera umwana mwiza akavuyo nago dukunda akavuyo kabakozi ndaga ari ukwita kandi umwana mwiza uko ndeba gucya ndi mwiza inyuma no ku mutima gwanje umva ndera ndera pe akavuyo kabakozi siki ko njewe ndakunda kuvuga ko ndi umukozi ngaho nabaye umwana wo mu rugo gukye nabaye umwana wo mu rugo uteruye wisanzwe eh doko cyane kugira ngo nzaje nyine njungwa umutungo wa mama na papa nuko mbanza ngiyumvamo ko ndi umwana mu rugo Oh. Hari kindi ngiraga nakindi nyine nago nkunda nakavuye ngewe nago ndu muntu nderanja nago nkunda umuntu nyinjirira sibyo ngare yari ari kindi hajya wambiye ngo witwa nde nitwa Nina Nina yego rero ndagwenda ari uku kwinjirira Nina ugiraga umukunzi ndayindi mbamvu mbikubajije nukugira ngo naramuka aje nzaje mwakirana gombi mvuge ngo karibu kwa Nina eh mwakire na ubundi se kashora no kuza utaramumbwiye narenza ngamusubiza ugasanga uravuze ngo ngusuzuguriye umuntu ariko ibyiza ngomba kwandika abantu bakwe kuzaje binjira hano nabadakwe kubwira ute no kutahinjira kwera kare njewe ushinzwe umutekano w'ibintu bya hano nabantu binjira ngomba kumenya nabantu rero bakwe kuzaje bahagira urumva atari byo Nayo mun papa tuzanye ko numva rakasa mutwe. Ndambuye uzagenda ngunda gakye gakye. Eh? Uzagenda ngunda. Tanye kumbaza nimba mfite umukunzi. Eh, kugira ngo mwubahe. Ugomba kuba buri muntu wese uzagiza mu rugo. Nabajura nzaje mbafu. Oya, bajura se umujura. None nzabagirwa n'iki n'utambere zizina ry'umuntu kwe kwinjira no ndakwe kwinjira. Aramutsaje namukubwira. Ariko singombwa yuko mbikusobanura none. Eh, ngamunyereka handu njyama. Ja. Mama. Karam. Ukazi se bimeze bidaruko nanga ko mubaza numbwire. Ahubwo womeze. Kamihurere ndaho shona tari bizima natamiye nariye naryamye nasinziriye kumva tari bizima. Eh nenyewe na kanini ndi bizima. Mama rega mbamaze iminsi mbyuka ngenda nza ntinze mvo banyeneye kukubaza ukuntu meze. Kuri ndashima rurema. Mwana wanjye rwose ndashima rurema be ubu ni uburyohe kuri njyewe akazi karaho yego uretse ko ntago hajya habura mu tuntu tubaza ariko urabiza umuhungu wawe we n'ibibazo baramenyeranye baramenyeranye nta n'ibijya binkanga urabiza nese utwo tubazo duturuka hehe utwo tuntu twinjirira umuntu duturuka mama urabizi narabikubwiye bosi ntabwo yarahari mu gihe cyashize ndabizi ubu yaragarutse mu kugaruka kwe rero kwe n'ubwa mbere we ndavugaga amagambo make ariko none no kuri inshuro birakabije
wa muntu uvuga ijambo rimwe none akanarivuga afite isura ikwereka icyo usobanuye kuri iryo jambo akubwiye ariko harako utansobanuriye neza nagira ngo menye ngo kazi ngo uko biba bimeze numve niba ari mbere ko hari bosa zahari simbi nayo ibyo mbaza menye uko byari bimeze menye menye impamvu ni biki ku kazi habaga mutwo tubazo okay utubazo twabaga mu kazi yewe kwabaga kwabaga rugushwana n'abandi bakozi babiza hano hari abantu benshi byabakire noneho barabivuze koko abantu babakire imana iba yarahaye navuga ko ntago ari ibiganza bahembeshwa bagahembeshwa ingorofani no faranga ingorofani ukayuzuza ariko babaye bate koko mwana wa Ma uriya nyine buri muntu wese na kategori abayemo cyangwa se icyiciro abayemo uriya ngwenda nk'umukene abahanganye no kurya umukire nawe areba bati imitungo yanjye barimo barayinyereza cyangwa se bimeze gutya na gutya nyine umuntu wese afite uburyo ki afite ibibazo bigiye no buryo agomba kuvuga ndabyemeye koko ariko buriya rero rubanda rugufi twaranguhutse n'ukuri cyastale nonese nabonye cyeye cyantigari ni gufashe neza merci oya nuko ndi mu rugo wow aho n'umuntu umwe mu rugo se na make up naki ariko nibyo ako burya n'umuntu ugitera make up nyinshi agari fresh akora no gukicya naturally you beautiful basa neza mu rugo waba witera make up yiki nyine for sure nyine nabo mwana mbivuze nyine buri akenshi twahurira ganze nyine ngabona urasa neza ngagira ngo wenda hari ibintu wongeye ariko nyine musanze mu rugo nyine birantunguye to sha nuko mba nibibi wow it's nice ahandi se ça va tumeze neza turashima imana twese hano mu rugo tumeze aba nabandi bari muri musomozo ya hano mbona nabandi benshi muvugana no hano mbara nabana mbere y'itanu okay bucura bwa wa hano we yibereye kwa sheriwe hari witwa nyambo ari kwa sheriwe nta uhari hari witwa nana nawe sinzana yagiye dufite n'ufite akabebe yitwa peri burari iryamye mu cyumba nzamukwereka rimwe okay ayo nasabire no muhungu tu eh ne mvuga nsabire ngura munsi nago tubana hanga mu temo shitwanje cyane ndi tante wawe rero oh wow it's nice none se nakazi kugaragamaze gute akazi shaka zisaba kubera ko mazo kamenyera nyine urumva ndakaje ratu aya bana ndi mu rugo abandambya ahubwo ndamba njye ko nzabarambira kuza no buri munsi no yasha waturamirwa gutwakora mbirwa se nyine urumva like nanjye nkorera Dubai nyine akazi kose hano mba naje muri vacation kamara amezi abiri nkongera nkacomoka like that so irungu nyine baryanye nshi burunga avuga indiga njye kureba umushuti wanjye nkurikijwe nwamfashije ukuntu wanyitayeho yes ubundi ntabwo byari ngombwa kuza mujye kuba hanze wari kuza ukaba hanze nyine aya urumva kuri hafi nanjye ndi kugufasha which is good ariko urumva naje nundi kuko buriya kuva hanze ntabwo naza gutyo gusa ari maragenza ni abantu bafafa family ya friends gutyo njyana mbahereza so nashatse ahantu manza nkicara nkanaruhuka kuko nta hantu mba ndi nta kavuga ko nsubiye umukozi wanjye wenyine ubwo rero kandi nabwo ntabwo najya gana n'umukozi byinshi cyane araza atangira ambwira sauce tomate n'ibiki n'ibiki ntabwo wabivamo niyo mpamvu rero mba narambiye kwicara mu rugo nyinjira kuri televiziyo umunsi umwe ibiri itatu mvuge we naze ndeba wowe shano kuri yombye koje kundeba nange numva nishimye akoze kamubaze iwanyu mwese mumeze kimwe uti nubundi yarasanzwe yivugira make yarasanzwe yivugira make ariko ubu ngo byarakabije yego shenge yarakabije ariko ngerageza ko tugerageza kumwumva kuko iyo wahuye n'ikibazo nka kiriya noneho cyo mu mutwe wagira no mu kazi ugasanga ibintu wamaze igihe uvunikira yasubiye ha inyuma ntago yatuza ahubwo ndabyumva birumvikana nawe buri abagira ngo twereke igitsure kugira ngo icyari cyo cyose tutazakina n'akazi yo kudisiri ama na cyakoze imana ishimwe kubona yabaje kugaruka mu bye ibintu nibishakwa imana yabimuhaye ntabwo iri safari isongera ibimuzamuri okay ko rero no gukaraga kiyemo hanyuma se for icyo ngiye gukubaza mama oya oya umukunzi wawe nari mbizi ko ari byo ugiye kumbaza ndabizi ko Benita ajya azana akagusura atanabimbwiye ahubwo muganira icyo ntahari tuganira ibyiza
nyine mbwire nyine nyine Benita nti araza nyine neza y'ingombe yakana ke mama Benita ntatumiranye neza Imana ishimwe ubu ngo nta nta yindi satani ndongera ugaruka hagati yacu toka satani nigende ego bo sinzi ya bazana kumuganiriza kuri telefone mubwire ko ashobora kuzaza hano tukagusura akaza kunsura ego Je suis un peu de chat. Nje kuba ntembera gato cyangwa nigire kwa sikorositika hariya hepfo hari ubwo witeka yamfasha hakavamo umusaruro ariko ubu mama niyo mama gukunda gute asin erega buriya n'umuntu nko kugivuga ngo nago yamfashe Dubai n'umuntu umufashe bitewe n'imyitwarire nyina zin I like your behaviors. Yeah, niko bimeze kandi.